twabonye ko iyo winjiye mu bintu bijyanye n'igamitekerereze kuryagagura no kugira gahinda cyangwa se kuba ufite diare mu bwongo ukaryagagura ni ibintu bifitanye isano ya hafi binasobanura ikintu kinini cyane iyo ubabaye cyangwa se uhemukiwe n'umuntu runaka urugero wenda umuntu ukunda iyo wanzwe iyo uri kumva uri wenyine iyo wumva isi kurangiriyeho hari igihe biba ngombwa ko uhatirizwa kuryagagura cyane bifite rero ahantu bihurira n'ibi bijyanye n'amarangamutima twabonye ko mu mikurire y'umwana urukundo rw'umwana kuri nyina rugirema cya gihe abari ku mwonzi muri make urukundo no konka ni ibintu bibiri bijyanirana iyo umwana babaye ahongera ku ibere rya nyina kubera ko iyo umwana ari konka uretse gukuramo ibimutunga hari n'imisemburo y'akanyamuneza ivuburwa ituma umwana yumva aguwe neza impamvu bishobora kugirana isano ubwo ndavuga kurya no kubabara cyangwa se kugira gahinda ubasha kumva icyo kintu nari mvuze haruguru cy'ubwiru wahita wumva ibyo ari byo konka akenshi ni ikintu gikurikira ibindi bigeze nko kuri bibiri umwana akenera yakivuka umwana yakivuka akenera guhumeka yahumetse ararira yamara kurira agahita yonka ibyo bintu bitatu birajyanirana bimwe mu bintu umwana akora akivuka harimo konka ibere rya nyina iyo umwana ari mu nda aba ameze nk'urugingo rugize ingingo za nyina atungwa n'ibyo nyina arya birumvikana nk'uko n'izindi ngingo biba bimeze iyo umwana avutse rero abatandukanyijwe na nyina birumvikana ko agomba kubona ahantu kuri bimutunga ibere rya nyina rero nicyo cya mbere umwana avuka ashaka kuki umwana aza ashaka ibere rya nyina abwirwa n'iki ko ariho amashereka anyura kuki atavuka ashakisha intoki ngo abe arizo yonka cyangwa ikindi gice cy'umubiri kuki avuka n'ubwenge bwo konka hari ubwiru bubyishe inyuma hari inyandiko zigaragaza ko iyo roho y'umwana igiye kwinjira mu rusoro uzavamo umwana inyura mu mabere y'umugore amabere rero ntabwo aba ari ikintu gishya ku mwana avuka yazi ku bantu bemera ibyo bya reincarnation bavuga ko roho yinjirira mu mabere y'umugore ijya mu rusoro ruzavamo umwana akamaro ka mbere k'amabere ni ugutunga umwana mu buryo bw'umubiri akamaro ka kabiri kayo ni ugutuma umwana atungwa mu buryo bw'umwuka niba ariko navuga uburyo bw'umwuka rero ushobora kugira n'isano n'ubwo buryo bw'umubiri uburyo bw'umubiri ni mu mashereka akamaro ka mbere k'amabere y'umubyeyi ni ugutunga umwana mu buryo bw'umubiri uburyo bw'umubiri rero ni amashereka uburyo bw'umwuka rero ni urukundo ni ibintu bibiri bijyanirana amabere atunga umwana mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri akuramo amashereka mu buryo bw'umwuka ni urukundo iyo umwana ari konka akuramo imitunga by'umubiri ari byo ibigize amashereka agakuramo n'ibitunga roho ye ibitunga roho ye rero ni urukundo roho ibiryo bya roho ni urukundo roho ntabwo inywa amashereka ibiryo bya roho ni urukundo iyo umwana ari konka rero aba ari no kuryamo urukundo niyo mpamvu hari imisemburo y'ibihembo nka za okisitosine ivuburwa iyo umwana ari konka igatuma yumva aguwe neza ni imisemburo y'urukundo ibiryo by'umwuka ni urukundo ka gashyuhe bwa buhungiro urukundo umwana avoma muri nyina burya aruvoma kurushaho iyo ari konka amabere ya nyina niyo mpamvu kutonsa umwana wawe ni ikintu kibi umukore cyane ni ikintu kibi uba umukore cyane rwose niba rero yaba amashereka ndetse n'ako gashyuhe k'urwo rukundo byose abibonera icyarimwe biturutse mu konka birahita bigaragaza ko ibiryo n'urukundo ni ibintu bibiri bifite ahantu bihurira bya hafi cyane ko ari ubunararibonye umwana agira akiri mutoya ibitunga umubiri n'ibitunga roho bifite ahantu bihurira cyane niyo mpamvu muzabona ko iyo umugore
agukunda twagiye tubibona iyo umugore agukunda ikintu kizakwereka ko umugore agukunda aragutekera agutekera ibiryo bikakuryohera kimenyetso cya mbere cyuko umugore agukunda ukibonera ku mafunguro agutegurira urukundo rw'umugore urwumvira mu biryo niho hano hambere rwumvira buriye ni nko kurukundo rw'umwana kuri nyina arwumvira mu mashareka ariko biranatangaje rero umuntu wese ugukunze kubera iki agutumira gusangira nawe uzabirebe ntabwo burya ari ibintu biraho gusa kubera iki umuntu wese ugukunze agusaba ko muzasangira kuki atakubwira ati tuzatembera tuzajya gukina cyangwa tuzagende n'urugero kuki akubwira ngo tuzasangira kandi ntabwo byikora gutyo gusa ni nk'urwibutso rw'urukundo umuntu wese wagukunze agutumira ku meza kuki atakubwira ngo tuzahure dutumure itabi uretse ko itabi naryo rifite ikimenyetso cy'amabere twarabibonye twabonye ko iyo umuntu atabonye urukundo rwa nyina ruhagije binyuze mu konka ashobora gukura agakunda gutumura itabi itabi rishobora gusimbura ibere mu buryo bumwe cyangwa ubundi rwa rukundo atabonye akiri muto binyuze mu konka ashobora kurushakira mu konka intoki yakura kubera ko konka intoki biteye isoni akadukira gutumura itabi itabi mu kanwa ni nk'imoko y'ibere mu kanwa k'umwana umwotsi w'itabi ubunashyushye ni nk'amashereka mu kanwa k'umwana kunywa itabi ni igikomere cy'uko umuntu atabonye urukundo rwa kibyeyi ruhagije mu buto ashobora kuba ataronse bihagije cyangwa se atarabonye ako gashyuhe k'umubyeyi we cyane cyane umubyeyi w'umugore yabuze bya bitunga umubiri abura na bya bitunga roho ibiryo by'umubiri ku mwana na mashereka ibiryo bya roho ku mwana na amabere nuko nk'amabere kandi agomba kubihabaga na nyina niyo mpamvu munyenga umwana yumva ari konka ni naho munyenga umuntu mukuru yumva ari kunywa itabi ni naho munyenga umwana uri konka intoki yumva ikibitandukanye nuko kimwe nko ku itabi kiba ari uburozi ku muntu ikindi kikaba ari umuti ku muntu ariko imisemburo bivubura yose ni imwe imisemburo y'ibihembo cyangwa se imisemburo y'akanyamuneza kubera ko ikibigenga ni subconscious mind burya no kuba abantu bashishikazwa n'igituza ntabwo ari ibintu bya hafi ahangaha cyangwa bisanzwe twarabibonye n'urwibutso rwo mu buto impamvu bashishikazwa n'igituza cyane nuko mubwira ubwabyo twabibonye yuko abantu bemera biriya bya reincarnation bavuga ko roho yinjira mu rusoro ruzavamo umwana inyuze muri kiriya gituza cy'umwari n'umutegarugori icya kabiri amabere n'ubuzima bw'umubiri ku mwana bukaba n'ubuzima bwa roho ku mwana iyo umuntu rero amaze gukura ibiryo bisigara ari ikita rusange mu gutunga umubiri bigasigara ari nk'ikimenyetso cy'urukundo ku rundi ruhande ugukunda wese aba yifuza ko mwasangira ugukunda wese aba yifuza ko yagutegurira ibyo kurya ibiryo bisobanura ikintu kinini cyane mu rukundo ibiryo bisobanura ikintu kinini cyane mu rukundo niyo mpamvu bakubwira ko niba utameranye neza n'umufasha wawe ujye wirinda ko agutekera ujye wirinda ko agutekera cyangwa se nanabigutekera ntukabishishikarire kubirya rwose kubera ko mubwira ubwabyo bavuga ko ngo biba birimo ibinyabutabire bishobora kukugwa nabi mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari ababyizera gutyo rwose uzanarebe mu rugo abagore bakunda gutangiza intonganya iyo abagabo babo bari ku meza watangira kurya agahita atangira intonganya agahita atangira kuzana amatiku kubera ko hari imbaraga ziba ziri kubisunika nawe atazi iyo agutekerera atari muri mudu nziza ku ruhande rumwe ibyo biribwa hari abizera ko biba bitujuje ubuziranenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibiryo rero bisobanuye ikintu kinini cyane bigirana isano rero n'aya marangamutima mabi iyo umuntu yanzwe iyo umuntu yumva adakunzwe iyo umuntu aho yimukiwe n'uwo akunda ubuhungiro buhita buba gushaka kuryagagura cyane uriya muntu ukunda kuryagagura cyane uriya muntu ibiryo byahindukiye ikiyobyabwenge ku ruhande rumwe aba afite ikibazo cyo mu mutwe nawe atazi aba afite ibikomere nawe atazi ibyo bikomere bituruka ku kutabona urukundo ruhagije iteka ryose iyo ukumbuye gukundwa uraryagagura cyane kubera ko urukundo n'ibiryo ni ikintu kimwe
iyo ukumbuye gukundwa ikintu kizakwereka ko udakunzwe urarijyagagura cyane mu gihe iyo ukunzwe cyane wifuza kurya gake cyane gashoboka nibiryo ntabyo ubushaka umuntu uri mu munyenga w'urukundo no kurya rwose ntabwo ababishaka uzareba abantu bakundana barya binopfagura ubushakashatsi bugaragaza ko iyo abantu bakundanye cyane iyo bakunzwe barya mu buryo busanzwe kandi bukwiye bumvira ururimi rw'umubiri mu gihe abantu banzwe iyo badakunzwe bifuza kurya byinshi cyane bararyagagura cyane baba bafite umururumba mwinshi w'ibyo kurya niyo mpamvu bavuga ko nko ku bantu banywa inzoga abantu banywa ibisembuye bakubwira ko umunywi w'inzoga mwiza nuzinyweshwa n'urukundo kurusha uzinyweshwa n'urwango umunywi w'inzoga mwiza nuzinyweshwa n'insinzi kurusha uzinyweshwa n'insinzwi umunywi w'inzoga mwiza nuzinyweshwa n'ibyishimo kurusha uzinyweshwa n'imibabaro uri uzinyweshwa n'ibyishimo ntabwo ashobora kurenza urugero cyane ariko uzinyweshwa n'umubabaro arenza urugero bifitanye isano n'ibi rero navugaga yuko iyo umuntu yanzwe iyo umuntu ababaye afite amarangamutima mabi ararijyagagura cyane ashobora kunywa ibintu byinshi birengeje urugero bikaba byanamuhitana agira umururumba mwinshi y'abantu banzwe iyo badakunzwe bifuza kurya cyane baba bafite umururumba mwinshi byo kurya niyo mpamvu ibihugu birimo abaturage bitaweho cyane ibihugu birimo abaturage bereka urukundo cyane bakunzwe muri make abo baturage barya gake mu bihugu bifite abaturage batereranywe cyane batitaweho mbese bya bihugu bikennye abaturage babo bararyagagura cyane ubushakashatsi bwagiye bubigaragaza muri make impamvu umuntu wumva ko adakunzwe aryagagura harimo ibintu bibiri iyo udakunzwe iyo wanzwe iyo watandukanye n'uwo wakundaga iyo wahemukiwe iyo upfushije wumva muri wowe uri empty wumva wahungabanye wumva hari ikintu ubura umutima uburi kukurije ibiryo rero nicyo kintu gita kisigara aricyo kintu kigaragaza nk'ikije kukuzuza kubera ko urukundo n'ibiribwa ni ibintu bibiri bigendana nibyo bintu umwana akenera yakivuka bikagusunikira rero ko kuryagagura cyane mwiyiga mitekerereze rero twizera ko hari isano ya bugufi y'ibiryo n'urukundo impamvu abantu bakundanye bifuza gusangira kubera ko ikintu cya mbere umwana akenera akivuka ni ukonka nk'ibiryo by'umubiri icya kabiri akenera ni urukundo nk'ibiryo bya roho kandi byose abihabwa biturutse ku isoko imwe amabere niyo mpamvu bakubwira ko impamvu yo kubaho tubaho kugira ngo twige gukunda tugakunda kugira ngo twige kubaho gukunda rero ni ikintu gikomeye cyane mu bijyanye n'ubuzima niyo ntego nyamukuru iyo udakunzwe rero uko byagenda kose agomba kuboneka igisimbura urukundo n'ibiryo bimeze nk'impande ebyiri z'igiceri iyo udakunzwe ibiryo byigaragaza nk'ibije kukuzuza iyo ukunzwe ibiryo ntibiba bikiri ikibazo rwose hari isano ya bugufi y'ibiryo n'urukundo iteka ryose iyo wanzwe rero iyo ufite agahinda gakabije iyo ubabaye uhita utangira gushakira ubuhungiro mu kuryagagura cyane niyo mpamvu umuntu uryagagura cyane uko byagenda kose aba afite ibibazo mu mitekerereze kandi ibyo bibazo bishingiye ku kubura urukundo ruhagije kubera ko umuntu ukunzwe ntashobora kuryagagura ntabwo bibaho ntabwo bibaho rwose kereka hari ikindi kibazo nyine kibiri inyuma nubwo bwiru rero twaboneye hamwe impamvu iyo umuntu afite amarangamutima mabi cyangwa se aganjwe n'amarangamutima mabi ashaka ikintu cyuzuza igifu kandi buri kanya araryagagura